Abenshi bawubamo. Urebye iyi komite, ugiye kuri abo ba Ruwi, ugiye kuri aba ba Kabagari, kuri abo ba Nsinzi, ni abantu dusanzwe tubona mu mupira w'amaguru. Cyane. Bya bindi rero bavugiraga ku ruhande, cyangwa se uvuga ngo kuki aba batakoze ibi, iki ni igihe cyabo. Cyane. Ko nk'uyu Kabagari rwose igihe twahuye nyuma ya match y'Amavubi avuga ati ibi bikwiye guhinduka rwose, nabo yababaye. Ku ruhande gato Katibito yari ahari avuga ati amakerebe muyakomeze, na perezida wa APR mushya nawe yavuga ati FERWAFA tuyishyiraho umutwaro, natwe tubanze twubake n'amakipe yacu. Niya nubwo tuvuga federasiyo, twebwe ubundi ikipe dufite amakipe zacu ziriyubatse. Dufite amakipe. Nawe ati ntabwo FERWAFA ariyo tuzavuga ngo izi twubakire APR, twe tubanze twiyubake. Amakipe n'aba akomeye n'ikipe y'igihugu reka izakomera byanze bikunze. Byanze bikunze. So, ibyo ni ibiri. Reka dufite ahantu twakwigira. Twabonye gukomeza amakipe tuyakomeresheje iby'ahandi ko nta musaruro uvamo. Urugero rurahari, reba Abongereza. Abongereza bafashe football yabo bayihindura butike, barayicuruza. Bishaka kuvuga ngo abakinnyi b'abenegihugu barasigaye bakina mu makipe ari ayo hasi yandi asubira mu cyiciro cya kabiri. Ikipe y'igihugu iragenda irahazaharira. Uriya mutoza Eriksen burya yagize akazi gakomeye cyane. Ariko noneho baza kwicurukura, bazana itegeko rivuga ngo buri kipe uko yaba imeze kose kuva kuri Man City igomba kugira Abongereza aba n'aba n'aba. Nibwo ikipe iyo Abongereza yongeye kugaruka muri Big Four, itagiye gukina kimwe cya kabiri cy'igikombe cy'isi, nibwo amakipe yabo y'abana under 20 atangiye kugera muri za finale. Ni gutyo umupira ukomera. Nibwo tubona club zabo zisigaye zihora ku mafinale ya Champions League, ntabwo haburaho imwe. Hari imyaka byageze Abongereza babura amakipe agera ku mukino wa nyuma. Ari Espagne, Real, Barca, Atletico Madrid cyangwa Bayern Munich. Byari biri hari Espagne. Cyane. Icyo uvuga nicyo nuko gushyira imbaraga mu maklebe n'umupira ukaba wacuruzwa. Aba tuvuga ngo ba marketing. Byari bibabaje ko umupira ubaho ushaka wenda nka televiziyo werekana, ntitubeshyanye, azamu yerekana shampiyona y'u Rwanda. Twagize abakinnyi basohoka hanze. Hari Twabonye abakinnyi basohotse 12 benshi bajya Sezo hanze. imwe. Ariko uyu munsi tubwizanye ukuri ni ukwideburoya na RBA. Ntekereza ko yabigiyemo ari ukuvuga ngo Abanyarwanda ko turi muri Covid ntibabure umupira, nayo ni nko kuwuyiha, ntabwo ari dukeneye iyo visibility ya shampiyona, iyo marketing, amakipe akongererwa ubushobozi, shampiyona ikomeye. Ikipe y'igihugu izakomera byanze bikunze. Shampiyona ikomeye. Shampiyona ikomeye mu gihugu irangwa n'iki? Irangwa n'abakinnyi bakomeye bari muri iyo shampiyona, irangwa n'abatoza bakomeye bari muri iyo shampiyona, irangwa n'abasponsor bakomeye bari muri iyo shampiyona, irangwa n'amasitade ari muri iyo shampiyona, ikaza kurangizwa n'iki? Irangwa n'amakipe y'abana ari muri icyo gihugu. Nibwo shampiyona bintu bisubiremo ikomeye. neza. Ibyo byose ubibonye. Ni aba sponsor bahari? Shampiyona igomba kugira abasponsor bakomeye. Igomba kugira abatoza bakomeye. Igomba kugira abakinnyi bakomeye. Igomba kugira stade zikomeye. Ikagira n'umupira w'abana ukomeye. Ibyo byose umaze kubibona, ubona public ikomeye. Byanze bikunze shampiyona imaze kuzuza ibituma igira itanga wa musaruro. Nk'uwo twari turimo tuvuga mu kanya y'Huye. Biriya bimaze iminsi babyubakiyeho, mu myaka ibiri itatu wasanga Huye yarenze kuri Kigali ku mupira. Kubera iki? Kubera za environment zisigaye zibera ubutare buri gihe. Niyo visibilité, ni abo bantu babyitabira. Umwana waje kureba umupira ubu ngubu arimo arawutera hasi no hejuru kugira ngo ntazajye muri ya stade. Ugomba kugira icyo ukopera, ugomba kugira icyo wigana. Niko umupira uzamuka, niko ukomera. Iyi komite ubwo bushobozi twanzura bwo ni ku musozo wayo, n'ubundi ni bya bindi ngo ryasubiyemo, ubushobozi urabuyibonamo bw'uko hari icyo bagiye gukora, shampiyona ikagira imbaraga, ikipe nationale ikongera ikagaruka. Hari ikintu gikomeye cyane abantu bakunda. Cya mbere ni ukurespekta calendrier ya shampiyona. Calendrier ya shampiyona niba respecte, abantu bakari mu Kwa makuru numvise bashaka shampiyona ngo ishobora kuzatangira haciyeho ikindi cyumweru bijyanye n'ingengabihe yari ihari. Yari ihari. Icyumweru kimwe ntabwo ari kimwe, kuko ushaka ni ugutangira witeguye neza. Wa munsi ushobora guhita wongera ukahora trapa muri mercredi imwe, ugahita wongera ugasubiza ibintu ku murongo. Ariko icya mbere uvuga bubahe iyo ngengabihe. Bubahe Fixtures. ingengabihe. Fixtures yubahirizwe. Apana kwa kuna wangu equipe nationale igiye muri lokale ngo imare ukwezi iri muri lokale. Imara ibyumweru 2 muri camp. Selection. Bya bindi birahindukira bikaza bikabera umuzigo ku makipe, bikangaje amabije. Ikipe zitigeze zitegura. Ugasanga ikipe amugana abakinnyi ibahembye amafaranga y'umurenge, bari mu biruhuko ntibari gukina, ikipe ngo irimo iritegura. Ikipe ngo irimo iritegura kandi bo barimo barahembwa. Icyo kintu nsinzi n'ubisabwa ko icyo kintu azagikomeraho. Ikindi kintu abantu tuzitega, dutangize umupira w'abana ukuba kose mubi, ariko twuve ko abana bagiye mu kibuga batangiye gukina. Habindi nta mwana ukina muri terrain synthétique, si ngombwa. Ikibuga kibi ku mwana ntikibaho. Hari akantu nigeze kwereka ngaha ka video. Shinga uduti hejuru ushyiraho akarere kibindukirizamo abana bakine, umwe akuremo undi yambare bakine. Ejo bundi hari umukinnyi uherutse kutwibutsa, uyu bita Fisto, nari kumwe na mugenzi wacu w'umunyamakuru Gusa. Fisto ukina muri APR, uriya wavuye muri Marine, atubwira ati ariko muranyibuka nkiri umwana? Turamubwira tuti oya. Ati mbazi mwaje Gatsibo hatangira amarushanwa ya Ferwafa muri gahunda yo kuzenguruka igihugu, hagiye kuba amarushanwa y'abana. Icyo gihe nari ndi mu ikipe y'Gatsibo nkina hariya, ati ndabibuka abanyamakuru mwese mwaje. Icyo gihe Gatsibo hari amakipe 15 y'abana y'aho ngaho Gatsibo. None se abana ayo makipe yagiye he? Ni ukuvuga ntiyasuive. Icyo uvuze ni cyiza, ritangire ribe ryiza, ribe riri muri kondisiyo zose, ariko tugende dukora mu kintu kiriho. None aha ngaha ntushobora gushaka ko ugira akademi imeze nk'iya Barcelona. None ushobora guhita utekereza kugira akademi nk'iya Tottenham. Sibyo? Tangira ahubwo wa muntu ugenda umufasha. Hari abantu bakora za initiative nziza cyane. Nko hariya i Kanombe hari umudokiteri wakoze initiative, afite akademi, umudokiteri wa medicine. Uko yatangiye mu myaka 3 ishize si kungu ameze. Hari undi mugabo uri hano mu Bugesera hari inyuma yanjye, mureke atangire. Ahubwo icyo ukora rero ugenda umwegera, umugira inama, umuhugurira abatoza, umwereka ibi n'ibi. Mu myaka 2 3 bagize wowe guhita uvuga ngo turaguhagaritse ntukira ko nta kibuga ugira. Nta kibuga ugira, n'akarere abe arimo nta kibuga akagira. Mureke umwana akine. Nabonye ikibuga nka Makanaki, Sire Makanaki, ikibuga yavuyeho akinagaho cyabaye lieu touristique, nkuko batwereka ngo ikibuga Karekezi Olivier yakiriyeho. Yego, ni ahantu muri forêt équatoriale ugidwara uvuye ahundi hagati mu ishyamba, akabuga kangana n'ahangaha twicaye, niko Sire Makanaki yatangiriyeho. Imodoka zirahagarara ugasanga icyapa kivuga ngo dore aho yatangiriye. Natwe rero turashaka mu tubande twa tubande tw'urubindo hariya ku muhanda umuntu ajya i Musanze, aho kugira ngo dusange harimo inka dusanga abana bakina. Nibyo. Hariya niho abakinnyi baturuka. Umwana wese gukina muri biriya byatsi iyo ageze ku kibuga cyiza aba indatwa. Ubwo Amudani niwe ahanini, nk'uko wari uvuze uti Nsinzi afite gahunda mu marushanwa muri competition, Amudani nawe afite ako kazi, afite irushanwa abivuyemo. Wenda ashobora kuvuga ati ntibyagenze neza kubera ubuyobozi bwariho n'ibindi n'ibindi, ubu none ari mu mwanya mwiza n'ibyo ari hahanda, ubu ntawe ari gucaho ngo akomande. Ubu ni uri kuvuga ati tugiye gukina, reka rero turi abana bakina. Ikindi rero kizatuma abanyarwanda twongera twishima, ndagira ngo nshimire département arbitrage. Nta munyarwanda utayishimira uburyo phase retour n'igikombe cy'amahoro département arbitrage yageze hano mu gihugu cyabaye impeccable. Nibongera akadukorera ibintu nk'ibyo ngibyo, shampiyona igatangira imeze gutyo, nta kizabuza ko umwaka utaha 2024 iyi edition izarangira umupira wacu ufite indi pariye irenze. Okay, so ni byo kwitega, aba tubizemo ko hari icyo bazadufasha. Ubwo twabivuze neza, umupira w'amaguru bigaragarira mu musaruro uzavamo. Ntabwo ari ukuvuga ngo rwose ngo uzabura aho ngo nashyizeho ngo imishinga implementation yayo izaba imeze gute. Tuzabirebera ku rwego shampiyona iriho, ikipe y'igihugu n'iyo development y'abato, ubuvuzi bwa siporo bumeze gute, arbitrage imeze gute. Ibyo byose nibyo abantu bazagenda bapimiraho iyi ngoma ya Munyantwari Alphonse ndetse n'abo bari kumwe. Noneho bikaba byiza ko buri wese yiyamamaje avuga imigabo n'imigambi ku giti cye, ntabwo bazanywe na Munyantwari Alphonse, yaje ukwe n'abandi ukwabo. Ubwo uwo bizajya binanira nibyo ngibyo nyine tuzabona ati ku mpamvu zanjye bwite nigendeye.